Ese nakwambara ubusa ku mafaranga 50,000, nkakuramo imyenda nkambara ubusa? Birashoboka cyane. Challenge, twagiye. 50,000 ugomba guhita ubimpereza, bro, urumva? Nta rimwe bikorewe, bikore. Si amafaranga ushaka? Amafaranga nta muntu uyakiniramo. 50,000 mpita mbibona kano kanya. Twashese imbere ya kamera, imbere y'abantu. Imbere y'abantu se? Abantu bangahe? Ugira views zingahe? Urenza views 10? Ahubwo urabona yanyibye sha, uri kunyiba. Views zingahe? Iyo ndamwa, iyo nda, wajya ukora siporo koko, wajya ukora siporo. Iyo ndamwa ntabwo wabikuramo. Ndabikora koko kweri, 50,000 gusa. Challenge y'ubwiyahuzi ihambaye cyane, kwambara ubusa ku 50,000. Na bogisi urayikuramo, ariko na bogisi urayikuramo nguhe 100. Ikindi mushaka? Hari ikindi mushaka? Hmm? Hari ikindi mushaka? Hari ikindi mushaka? Ubundi views 5 ugira views 10, uri kwereka abantu bangahe? Abantu Niyikuremo 5, se. abantu 10. Ninyikoremo. Amafaranga 50,000 yameze. Bagutwara ni bangahe se? Nta muntu ukinira mu mafaranga, nta muntu ukinira mu mafaranga, ntawe. Ubonye amafaranga, wayabonye amafaranga, wayabonye amafaranga wowe, hmm? Inote zitukura, hmm? Icyo usabwa ni iki? Kora subscribe.